Trebuie și mi-e dată văd cu ese. Mana, da v-am băut să mă rici de tondă, fă-ți vigem da guguna. Hani mama za kubiguguna, nje kugusenga. Abandi baje bagusenga, bamaze kurya. Bambe baje kurya sori. Ariko kuki urimo kugenda uvangamo ibyongereza cyane? No, urumva umaze. None se waga umva ko kanuka no ushize. No ni igihe. Umaze igihe. No. Eh, kongereza. Ihangane kala kanyuzemo nk'umusuzi. Rero mana urakoze kuyu biryo maze guhuna. Waravuze ngo icyo uzajya udukorera tujye dushima, rero ndashimye mana izi nijuru. Ubu tuvuga namaze kuguguna imiryo shaho ngahanga ku mutima yaringana uteze shaho. Wakoze kuba mbonye ibiryo byinshi, haba babibuze ariko simbita izirangegera. Ushake nabo uko bagenza babibuze, ubahe ba nyina nabo babibone. Bye bye ngona. Cyane rwayurire akagiye uri kunukira kabisa. Jesus! Mera mana. Ah! Ibi biryo nubwo babimara ariko haburaga mu munyu pe. Akanyanga mu mutaranda kabro. Mbere yuko dukomeza ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Yes, subscribe. Dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers Mazara mu gihe cy'icyumwe. Isuku no muri kuneza twaduca twist. Yeah, reka twikomereze gutya. Ufite girlfriend? God have mercy upon us. Se ndamo ufite harya harya njuga. Ufite girlfriend? Uyu mugabo we yacanzwe n'amasano maze bamujyana mu kigo cy'abarwayi bo mu mutwe. Aramubaza ati se nkawe ni iki cyatumye bakuzana hano? Ufite girlfriend? Si hari igihe nshobora kuba nakibagiwe nkawe. Nawe. Uwo murwayi ati ndakubwira. Yatangira ati nashatse umugore w'umusumbakazi, umugore usanzwe ufite umwana yabyaye ahandi, azana umwana w'umukobwa, bukeye data arongora uwo mukobwa. Ndamufite harya? Ndamufite. Ndamufite. Yakubaza, wari uzi ko ariwe ndi kubaza? Ubwo umugore wanjye ababaye nyirabukwe wa data kandi ariwe sebukwe, nanjye mbambaye sebukwe wa data, nawe ababaye umukwe wanjye, wa mukobwa namushyingiye aba nyirabukwe wa nyina, na nyina hinduka umukazana w'umukwe. Yarakomeje ati haciye umwaka wa mukobwa abyara umwana w'umuhungu, uwo mwana aba murumuna wanjye, aba n'umwuzukuru wanjye, nanjye nza kubyara umwana w'umuhungu, wa mukobwa data yarongoye aba mushiki we kandi ari nyirakuru. Reshya n'inkondo y'umura. Ahasigaye abana bacu tubifurije urugo rwiza, Imana izakomeze ibakomeze, bazabyara abahungu benshi, abakobwa bakeye. Murakoze. Bazabyara abahungu benshi, abakobwa bakeye. Murakoze. Aba pasiteri batatu bagiye kuvuga ubutumwa bwiza mu majyaruguru y'u Rwanda, aho bita nyine ku rushashi, nuko barabwiriza. Igihe cyo kuruhuka kigeze, uwari wabakiriye mugenzi wabo arababwira ati muze ngiye kubagurira umutobe. Bageze mu tubari twose habura umutobe, babura na fanta, basanga hari urwagwa, ibyeri n'ikigage gusa. Maze mugenzi wabo atereka dupfe kunywa kariya gapfundikiye, turagasengera mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, imisemburo iravamo. Nuko bagufatira ibyeri, barabatumiye buri wese iha tubiri, barasohoka. Bageze hanze, uwari ukanyoye bwa mbere abona isi iragenda izenguruka, avuze induru, ahamagara bagenzi be ati nimuze murebe ibyahanuwe, igihe cyo gutaha kirasohoye, kirageze.
Bibiliya ivuga ko ku munsi wa nyuma imisozi izimukira indi, ijuru rigafunguka, isi ikazunguruka, none dore igihe cyageze, abeshejwe nimuze tujye mu ijuru ryafungutse. Bagenzi be barakomakoma bati ni ka kantu banyoye atese kuki kare kose mutakampaye ngo nigendere hakiri kare, murabona ijoro ritafungutse. I'm going to go to the house. Imvura ikagwa. Uzaze ibyo uzaba watwereye nibyo bazakugaburira. Wagihwije wakibambasi. Nzaguhenera. Ahenera maho. Nawe gahenera umugina. Kwanza ubundi murigo. Kundangana kwambeho. Kwemeze ngibuye bategesha imiryango. Ziba. Ndibatwa. Agahunga buyewe. Nawe wagahunga abantu. Munsa kurize wagikunu. Okay, ngaho tugende basubije. Tuje hehe. Tubikore nyine. Ibiki dukora? Nubwo utabikunze ariko tubikora. Ibiki nyine? Ibiki nyine na muvi ya pressure. Ni iki nini cyo kuboneza urubyara ariko? Ni iki? Ibiki? Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwongo bwinshi? Bibaye bitanahaguruka ukumva ko waza gukundana nanjye. Ndavuze ngaka kanya umuntu watumwe tunsohokera mu rugo. Akira n'ubukingirizo bwawe. Akira. Utagenda. Ndavuze ngo genda nkubone urenga. Ihute. Basi Imana yanjye banzire barije aho tubishaka. Bya futarumbura ka kumukari. Irahenze. Genda yishye. Kuna iguze 75. Oh my god. Ndavuze ngo. Ngore ka ndebe kumabere baka. Kabera bere gakubitwe ntiwa kabwera bere. Indaki. Kwera kwera. Ta. Garongura ndebe aho. Gusambana. Uri kumva cyo ni cyambere. Kurya. No kwituma. Ebawe, ukuri umusamba naho biragatsinga. Umwanzu unyangara gafata arangije. Gambo uratwara abagabo bandi ngo wagezeye. Nena batwara se. Ko wahindutse. Warahindutse nta kintu imwe nifuza icyamukabona ko nahindutse ndeba ukuntu mbivuga no kwishakira abagore kubera iki warongora umugore w'inzobe utari siramuje nese wajyana ni wawa w'igikara nanjye ningira igihe cyo gushaka nzishakira umugore ufite umugore w'inzobe ubyaye se kanahubwo ewe ufite amabuno mato yirinda gusura reka tuwe ex-large mumenye ko rwabutara bafite umugore mwiza mushobora gushokayo yagiye gashoke muntu yo gahambirwa kinigashyiramfasha
siyo mpamvu kuzana umugore vuba ari bibisa umva se sheri ngare kandi usengera abantu bamaze guseka abantu dusekeje gatubasengera imana ibaho umugisha mana iri dak na Sodoma na Domora ego ukuriye amagara gawe inyundo yagucuze wowe kubita era toka Tugaruje kugushima no kuguhimbaza kubwo tukundo kwawe muri ino si yawe. Aba bantu bose ubahumugisha. Kandi ejo hazaza n'aba bavandimwe baturutse mu misozi ya kure kure bakubagenda imbere ubagenda imbere n'aba bakugenda inyuma ugenda ube ubahindukirira ubahindura nabo amateka kandi nabo mu minsi iri imbere nyakuhora kugoma n'abazaneza imbere nanjye njye nimbona yuko nambaye ipata ya cy'ubutangiza nyakuhora ku ngoma ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe bakadorodaninga ibintu mba nashizeho akanyanga mu mutaranda I love you.